Chita Magic. Ni so nyama rero nzitwitiye rwose warakoze pe mboni nyama nirya mwaji kuko azigukora maji ya naturel mwaji ndeba ndyama massage everything eh ariko ubu ngubu ariko se bitigakomeza hanyuma fani ari umugaturika uri convinc kabisa iwanyu banywa inzoga cyane byose nyine kiriziya gaturika ikora nubwo na muri Eglise Adventiste hari byo babujijwe kavuga kuti iby'idini muri gaturika barahari ariko ngomba kuba umudventiste nkasanga umugabo wari uw'inzozi zawe icyambere okira ngewe ndaje mbivuga urebye reka nkubwiye nkuko nakunze kuyikubwira Chita Magic. Reka ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza gukurikira Chita Magic TV online. Nguhaye ikaze kandi nkwifurije kugubwa neza gukurikira ibiganiro byacu umunsi ku munsi wo dukurikira uri mu Rwanda udukurikira uri muri diaspora mu bihugu bitandukanye abanyarwanda b'ingeri zose ku isi ndabasuje kandi mbifurije gukomeza kugubwa neza abarundi n'abarundikazi namwe mukomeze mugubwe neza. Twasuye couple muri kubona na abantu beza cyane nkuko muri kubabona ni Fanny ndetse na Samuel ariko Fanny umeze neza meze neza urusa neza murakoze cyane ndagira ngo udupresente umusheri ibindi tuze gukomeza okay uyu niwe nahisemo yitwa ufite Yesu Rugamba Samuel akaba ruvugabo wanjye tukaba tugiye kumara imyaka itatu dukoze ubukwe izuzura muri Desembre ku itariki 10 ni couple rero ya Samuel ndetse na Epiphany cyangwa Stephanie twasuye muri kuri uyu munsi ni bari creative bafite YouTube channel yitwa Love Be Creations ariko by'umwihariko ni ya Fanny kubera ko numu afite creativity mu mitako rero mbere yuko twinjira muri iki kiganiro reka nsabe Fanny adushyira imbere y'Imana kugira ngo abanza dusengere isengesho hanyuma dukore iki kiganiro dukomeye Imana iri kumwe natwe reka twuba Imana dusenge turagushimiye Imana nziza turaguhimbaje tugushimiye urukundo rwawe rwinshi tugushimiye n'ukuri kutita ku byaha byacu ukatubabarira iteka kano kanyiro tubonye abashyitsi abashyitsi n'umugisha turagushimiye n'ukuri kutuzirikanye muri uyu munsi wa none turakwinginze ngo presence yawe iboneke turakwinginze biri buvugirwe hano byose abari wowe kubiyobora ntabari twebwe ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro turakwinginze nanone ngo abantu bazareba iki kiganiro kizababere umugisha kizababere inzira yo kugenderamo kuko natwe hari byinshi tugenda twiga kuba tubanjirije niyo mpamvu natwe twifuza ko hari abazagira umugisha kubera iki kiganiro cyacu tugushimiye aba bashyitsi beza ubaho umugisha kandi natwe tukomeza turugo rwacu komeza uruganzemo komeza uruyobore komeza urugenge kuko tuzi ko uwagushyize imbere atajya agira ikibazo icyo ari cyo cyose gaho ganze utegeke utuyobore maze icyo ushaka n'icyo ushima wicyo kitugirirwaho mu izina rya Yesu tubisabye twizeye urakoze amen arakoze cyane Fanny reka twinjire mu kiganiro mu buryo burambuye Fanny ni Epiphany amazina yivugire nawe ayanjye ni Uwayezu Marie Epiphany ariko abantu benshi banzi ku izina rya Fanny ubu nkaba mfite n'akabyiniriro nshimye Imana cyane nitwa Mama Elwin. Mama Elwin. Wow. Hanyuma na papa? Na papa. Na papa Elwin. Wow. ni bore tujye. Ni umugisha cyane. Kandi none ikintu muhuriye none gikomeye muri itirano. Umwe yitwa ufite Yesu, undi akitwa wa Yesu. Yego. Madam wanje se nkunda kuvuga bashiri hageze baba bashiri nyine abari hani madamu mama Elwin monker nizo ngizo mbese umukoresha none abonye umukoresha igifaransa cyane cyane ahanini ukamwita hani cyane Iyi couple rero impamvu navuze ngo iratangaje mbere yuko bashakana umwe ari umudivantiste undi ari umukatolike convinc baba ndi banyabo
buje byose uwa Yesu ni wari umugaturika hanyuma ufite Yesu ariwe Samuel ari umudivi yakiragera urukundo rwanyu rurashoboka kenshi na kenshi ama couple abantu bajya muri copinage umwe ari umuislamu cyangwa undi ari umudive cyangwa ari umurokore mu yandi madini ari umpante n'ahandi hatandukanye ariko igihe cyo gufata icyemezo kigira umusaruro muri ya fiancée akavuga ati ibitumazemo igihe dutegura kubana ugasanga umwe kugira ngo ahindukirire undi mu idini ukubana bize gushoboka ugasanga biragoranye bikaba naho ababyeyi cyangwa bakuru mu muryango bafata umwanzuro w'uko ibyo bintu bihagarara bavuze bati umukobwa nataza ngo nawe umudive cyangwa nataza ngo nawe abe umukatolike cyangwa se umukobwa niba ari umusilamu kazi umugabo umudive azamuhindukire nawe bamubatiza ajye muri islamu ibyo byose byabayeho urukundo rwanyu rwarashobotse uwayizo ari umukatolike muzi ibyo ni byose benda abakatolika twujuje n'amazina yange mu mukora twatundi twose ariko none ujya muri idini rigira imiziririzo itari mikeya yaba ku biribwa ibinyobwa ibyo byose reka nze guhera kuri Epiphany hanyuma Samuel naraza kutubwira ni gute urukundo rwanyu rwashobotse rukagira icyo rubyara yee urakoze cyane ofite nago uravuga ngo byari byoroshye urabona kuvukira mu muryango w'abakatoliki en plus papa wanjye ni umukatejiste mama wanjye nyine baba mu miryango ya Action Catholique donc bivuze ko bari mu idini cyane turasenga cyane na n'ubu niko bimeze ariko burya ababyeyi banjye ndabakunda cyane ndetse n'abavandimwe bari mu bantu bumvishe ko ibintu byose bishoboka n'ukuvuga ngo wenda mpiri gatoya inyuma tumenyana donc twemeranya ko tugomba kubana donc gukora ubukwe tukabana nk'umugore n'umugabo kwagombaga guca imbere y'Imana ariko tumanza kuganira twembi ndu mu Katolika kandi numvaga nta gahunda yo guhindura idini fiti ariko nibyo nakubwiraga iyo umuntu agukunze cyangwa nawe umukundi yo mukundana mwembi mukagije cyo kuganira ntihagire umuntu za aguforsa niba ariko nabivuga force aku mu Kinyarwanda aguforce aguhatiriza voilà aguhatiriza ngo ibi nibi agushyaho conditions zigwenda ziremereye ibyo bintu ntabwo abigira nubwo ngo twafashe ikiganiro turaganira ndamubwira bimeze gute wenda arabikubwira papa we ni pasteur mu badive kandi ukomeye kana yo papa akaba ari umukatashiste yego ba muri za charismatique na voilà, Jo Maria voilà ibyo ngibyo byose noneho ansobanurira uburyo ki ababyeyi be cyangwa se famiye yose kuko hafi ya yose na abadive byagorana kuza muri mariage y'abakatolike siri tu papa we no ikirenze kuri ibyo niwe muhungu we mukuru urumva aranganiriza aransobanurira ariko entre temps hagataho kugira ngo nanone ntibinagorane cyane hari periode itaragenze neza twaciyemo mu rugo twabonye uko kw'Imana cyane bitaturutse ko ari abakatolike baje mu rugo gusenga ni ufite ni ikintu cyabaye wenda ntavuga hano ariko tukagendererwa n'abantu b'amadini atandukanye umuntu wese uzi gusenga yageze mu rugo rero icyo kintu cyeretse ababyeyi banjye ko idini ntabwo ariryo rishobora kudefinisa ukwemera k'umuntu ahubwo ikiri mu mutima ni igiki uhereza abantu gishobora kubafasha mu buzima bwabo rero iyo periode itarabaye nantu yamaze hafi umwaka unarega muri kunegosia uzahindura idini oya apana kunegosia iby'idini ndi kukubwira icyatumye ababyeyi banjye bitagorana kubijyanye no guhindura idini nanjye muri iyo periode ndi kuvuga nakunze gusengana n'abarokore nkasengana n'abadive kuko byari bikenewe ko dukeneye isengesho ubwo urikumva ntago ndi kujya muri detail cyane rero amaze kunsobanurira ndamubwira n'ubusanzwe ndasenga na urasenga noneho hari n'ikintu namukoze uko kundi wamukiri kukundana ndamubwira rimwe kuko nkunda gukora amasengesho yo kwiriza ubusa nari umukatolika ariko nabwo turayakora ntabwo ari iby'abarokore gusa ndabimubwira ngira ngo numve kuko ntabwo nari nzi ko umubadive biyiriza ubusa ntabyo nzi nta mudive nigeze numva wiyiriza ubusa ndamubwira ntese waretse tugasengera uru rugendo nyine
kiyiriza ubusa iminsi ibiri arabishobora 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 niyandwe ya diskise ngo ambiye ngo se kuyiriza ubusa bigenda ute nyuma nyine we tuganira nibwo yambiye mu byukuri ntago nari nzi ko ari kurabimera ntikiza kuti was your first time yara waru koza amasengesho yo kwiyiriza byari bimeze bite samwe ubwo urumva ntago biba byoroshye iminsi ibiri noneho ubusanzwe kwiyiriza kuri ngewe mu badive bibaho bibaho rwose bashobora kumara n'icyumweru gutyo ari kwiyiriza bitewe n'amasengesho arimo ariko kuri ngewe naye ntafata iminsi ibiri gusa nyine kwiyiriza narabigeraga nk'umunsi umwe abandireka today nta kintu ndi bufate ngiye kwiyiriza nafata umwanya wo guhura n'Imana nsenge ngira ibyo myigezaho gutyo ubwo we ni hano ngamwe ngo iminsi ibiri ndetse ko nanjye nashakaga umuntu umudamu wawe numvaga yuko yajya asenga ahubwo plus kundenze uko hari igihe abadamu iyo isengesho ryabo riba rifite ingufu cyane no mu rugo iyo afashe umwanya agasenga iki babona imigisha myinshi cyane ubwo rero nyine muri njye nifuzaga umudamu numvaga agusaba mwari muri muri yo process yo kubana igitaragera neza agusaba ko mumarana iminsi hari byari bikiri ko agusaba ko mumarana iyo minsi mwiriza musenga musengera nago twabaga turi kumwe nge nawe mugiye kuri telefone nge nari ndu kwange nawe ari kwe ati ese waritse tugafata dejo turimo gusenga tukiyiriza wowe uri ukwawe kuko urumva najya no ku kazi n'iki nawe ari mu kazi tuti ati reka dufate time tugasenga cyane numvise bishimishije cyane nkaho ari kukugora oya ahubwo nge nabaye soulage kuko niwe mudamu nge nifuzaga ushobora kuvuga ngo nimba njyewe nanatinze no gusenga cyane nanabyibagiwe ahubwo mbwiye ati se bimeze bite kutarimo gusenga ese uhugiye mu biki nicyo uwo muntu nifuzaga cyane ubwo rero byahise bi ntarasubira kuri fani igihe cyarageze cyo guhitamo buryo ukundana n'umuntu igihe kiragera step urukundo rugira ama step kugera igihe fiancé ikavamo mugafata igihe cy'ubukwe mukabana nk'ibingibi igihe kikagera nabwo mukabyara bikagenda neza bigakomeza kugenda neza byarashobokaga ko wari gushaka umukobwa w'umudivantiste niki cyatumye uhitamo uyu fani kamukomeraho nungiye bakoga badive nabo barahari beza urambajije kweri tugira ikintu cyatumye muhitamo gikomeye kirenze ibindi ni ukuvuga ngo mbere na mbere urumva nyine hari ahantu mbere nari naramubonye ariko ntago umuntu aba yarabishyizemo ingufu cyane gusa kakabika yego mu badive harimo abakobwa benshi umuntu yagomba kuba yagenda ka prosha ariko hari uburyo umuntu akundamo hari uburyo umuntu akundamo warangiza ukavuga uti rero reka ngere hariya afite karite zindi nyinshi zahise twahise duhuza mbese bitambunye cyane uko urumva ariko urambajije kweri musubize nawe afite amatsiko urabona ko byamurenze wewe mbajije ikibazo tutakimbajijeho ndayafite parce que nta muntu wari warabajije icyo kintu franchement nanjye ubwanjye ntabwo nari narashobokaga abadivantista bo kugaba biza muri smart nkuko umeze ariko tubwire urukundo rero urukundo ruteye urwako kuko bon we tujya guhura ni ukuvuga ngo natangiye turimo twaravuganye ari umukorege wanjye binyujijeho wa mushuti wanjye nyine wo ngo wakoze mariage tujya mu bukwe bwe iki ubwo ni nkariho byaturutseho nawe se nta kuntu bimeze ati kandi koko yari umuntu ni sawa cyane okay ningira vuba rero ubwo gahunda zatangiye ni serious icyo gihe cyarageze umuhitamo muhitamo
tuganira buke buke buhoro buhoro tugira ibyo duhuza koko mbona biciye ariko nyine ntagara kuvuga ngo nanze abadive nyine ariko nuko hari ahantu urundi rukundo rwanjanye rurankurura numva mugiyeho nyine nuko nguko namuhuye reka nkomeze nkubaze rero iyo cyarageze umuhitamo hari byo yagendeye umuhitamo ariko reka noneho tubwire uniqueness y'umu sheri wawe mbere yarakira umusheri bisanzwe akira umukobwa mbere yuko umugira umugore nawe akakugira umugabo mugashinga urugo wari umuziho ikintu ari yihariyeho kurenza ibindi nibe bintu nibura bibiri yihariyeho byazamuye mu rukundo muri uko utaba divye ni ukuvuga ngo icya mbere bon nkunda kukimubwira ubusanzwe hari ukuntu hari abakobwa nyine bagiye batandukanye murabizi ntibaze kubifata nabi ariko ikintu namukundiye cya mbere nuko hari iyo twaganiraga bwa mbere nanamuvugisha numvaga ari wa muntu nyine arampa ibitekerezo nkamuha ibyanjye none twebwe tugatangira nabyita nko guharira cyangwa uterana amagambo ariko turi gushaka solution noneho ubwo we ni kameze ni ukuvuga ngo inama ze bese turimo kuganira wabafite ntagari wa muntu ndi bubwe bara bise mbona uko mbivuga ntagari wa muntu ndi bubwe nti ibi bimeze gutya bikore ibi bimeze gutya bikore ibi bimeze gutya bikore hari abakobwa rero baba bameze gutyo wamubwira ntahita akubwira ngo ese wabigenje gutya ahubwo urumva we ahita guhamayidi ni ukuvuga ngo donc afite love na creation yes urabihuje rwose kuko ni ukuvuga ngo bwa mbere mubwira ntago ikintu namubwiye yahise akemera yambwiye ati se twabigenza gutya tubigenze gutya nabikoraga nsa nkaho ndi kureba nimba koko ari wa muntu uzamfasha koko kuko nimba nge ndi bugene nkicara hariya nkavuga nti iki ngiki ndagikore gutya ati yes iki gikore gutya yego rwose urabizi nyine turuzuzanya turicara rwose iba ari deba ari nk'ikintu turimo kwigaho ushobora kwicara ukavuga ati se aba bantu bimeze bite franchement iba ari deba ariko atari ukwangana cyangwa iki oya nuko hari ikintu turi gushaka kugeraho kuri wowe warihariye cyane icyo kintu cyo nahise mvuga nti mani ishobora byose aha ngaha ni sawa nukuvuga ngo tuzajya duhuriza ku kintu koko tubona kizagira umumaro umuryango reka noneho nongere ingaruka kindi nanone sindakirangiza icya nyuma eva afite ikintu bita mind umudamu ubona koko ni umudamu icyo gihe yari umukobwa yari umukobwa uzi ubwenge kandi koko ubona yuko ari wa mukobwa ushaka gushaka ndi kuvuga mbese ukora akazi koko atari ukuvuga ngo yicaye hariya uricara umubwira ati cyangwa se uba ari wowe umuremera afite ubwenge bufungutse cyane kuva icyo gihe n'icyo gihe duhura wabonaga yuko ari wa muntu ufite ibitekerezo byinshi ashobora kugusangiza bikakugirira umumaro mu bintu rero nabyo byagize gute byankuruye cyane cyane nawe urabera love be creation fonshemaniye n'ibintu bimubamo ntabwo ari ibintu navuga ngo ndarwana we ni bimurimo kandi koko arwana ashaka ikintu cyose cyateze imbere ubwo ibyo rero biri muri cre nuko nashaka kukubwira biri muri cre ibyatumye rwose mvuga ni birenze yuko nyine twahise duhuza tugakundana koko ariko icyo kintu ni ibye kabisa kandi nabikundaga cyane icya gatatu umudamu usenga akimbwira icyo kumbwira ngo none se twakiyirije nahise mpamagara mu murugo ndababwira ni mere nkubwira ikintu se ushaka ngo umuntu usenga njye bambwiye ngo naniyirize nuko se urumva bimeze bite
Mungu wa pasteri ko byari bi. Ese mvuga ati kabisa ati nuwo ngo. Esa cyo ndakibashije. Ni ahanga. Ubwo ibindi azabinyibariza buse ubwo urumva. Sibyo. Urakeka bitari buberanga. Hanyuma fani. Ari umugaturika. Uri convinc kabisa iwanyu banywa inzoga cyane byose nyine kiriziya gaturika ikora nubwo na muri Eglise Adventiste hari byo babujijwe aho byarashobokaga sibye ko wenda wabaga muri korale oya gaturika ibya korale muri gaturika barimo abasore ba mabogar bari smart bari creative nkuko Samuel ameze nawe waramuhinda ari bya bindi bajye bavuga muri teatro meza abantu n'ubundi ngumugore ngo zahindukirira umugabo ibyo byose biraba ari ku rukundo rukora ibyarwo we ni iki cyatumye uhitamo Samuel kavuga uti iby'idini muri gaturika barahari ariko ngomba kuba umudivantiste nkasanga umugabo wari uw'inzozi zawe ari nayo muri kumwe uyu munsi yego nakoze cyane icyambere okira yewe ndaje mbivuga urebye reka nkubwiye nkuko nakunze kubikubwira nakunze kubivuga afite umutima woro navuga wumva kwa kundi umuntu ashobora kukubwira ikintu mbese ameze nk'uguhatiriza nago ari kwa mezi nubwo ngo twaraganiriye nkuko nakubwiye noneho mu biganiro tugirana nkabona mu byukuri icyo kiri kuduhuza kirenze kure icyo twagenderaho cyitwa idini hanyuma rero ikintu jyewe nakoze numvishe nta kintu bitwaye surtout tutagendeye wenda no kuba yari umudive na kriteri ya ndu mukobwa nari mfite nabonaga zifite koze nkihe kanze nyivuke uyu nguyu rero jyewe navuga gake navuga ga ko numva nshaka umusore muremure kubera yuko nakunze kujya mbona kwa kundi yuri umukobwa mugufi yawe ntabwo ndi mugufi cyane ariko nanone ndi mugufi kuri we ndi mugufi ngera nkaha nkakunda kwa kundi bagufata ku rutugu rikagufi ya kiva rero nari mfite izo ntuze kriteri ya ndivuga ni big mana ni wowe utanga bikunze ukangenera umuntu nk'uwo savu noneho bikubitana nuko nyine umuryango we urumva nkuko yabikubwiye uwo mushuti we umugore we twararerana uri kumva ya namubajije buri kimwe cyose kuri we abimbwira iby'ingenzi wibajije kuri we naramo bibiri reka nkubwire wibajije kuri Samuel mbere yuko umukomvire wa watu n'umugabo wanjye kabisa ikintu cyambere rwose navugaga navuga ngo ndi mwiza ndahaha no oya sindi mubi wo kujugunwa sindi na mwiza wo kwirukira kiva impamvu mbivuze nuko navugaga yarateruraga simbizi ngo ndakubivuga azize ni yaraguteruraga oya yateruraga ibyuma kiva yari costo kwa noneho nkavuga ko se yego nanjye ntago ndi mubi ariko se aba akenshi tujya tugira ibibazo abakobwa ukavuga umuhungu mwiza biragoye ko mushobora guhuza etape par etape abafite abandi iki ibyo bibazo byose nari mbifite nk'umukobwa mbaza rero uwo mudamu ndamubaza ibintu muri kumbwira bimeze gutya njye nkunda kuvugisha kuri sinjya nca ku ruhande namubwiye ni ni mwiza ndi kumubona rwose ko bari bamaye n'amafoto ako nibuka ko namubonye mu bukwe ariko ni bya kera 2012 nibuka ko namubonye ariko ibyo byari muri 2015 urumva hafi sezi irangira ndavuga ko mbona se ubu ngubu ntafite nk'icumi inyuma ye nahise mbimubaza direct rero ibisobanuro yampaye nanjye nyine nabikubwiye nkunda kumenya kubera ko numvaga nyine ubwo nibirebire numvaga birimo urukomeje kutubwira icyatumye muhitamo nyine nabonye yuko Marigre yo yambaye ubwo bwiza nchaka uramuneka ndaneka kuneka kwanje gusanga afite n'umutima afite n'ikintu cyo kudatendeka kuko njyewe ngingira utu emotion vuba burya kantu gatoyo arabizi kambabaje ni ibintu byinshi no tsanga rero ibyo bintu byose arabishoboye nagerageza no kumupoza nka question ko ngo ndakubaza
nkabona uburyo nsubiza uburyo mama rigima kuko deja mbitangira dutangiye iyo procedure ikintu cyose naracyandikaga nzakimubaza uburyo byitwara muri ru ntaga ari ukusa ari physique yankuriye cyangwa iki kuko rwose nayo yari irimo hanyuma Samuel mu bibazo yakubajije cyane mukiri muri copinage mutaragira nyirige cyo gushira ikibazo cya yakubajije ukumva kirakugoye cyane ni ikihe ikibazo se akagusaba rendez-vous mugahura akagumaza izi kuki nemeye kubonana nawe koko kibazo wese utekerezaho cyane sakumbajira kibazo nuko kibuka kuko ziyuko yambazaga ibintu byinshi kuko iyo yajyaga kumbaza ni ukuvuga ngo yaravugaga iyo yavugaga ijambo bivuga ngo let's talk sa reka mubwire nanubu ndacyarigibuka bivuga ngo let's talk nahitabani mana isinzu ibintu ni reta ubwo nuko ngo twaga tugiye muri cyakiganiro kiri serious kandi ubwo ibyo avuga nukuri arabaza a a z arabaza ariko kubajije gikaze ikibazo aricyo kirwa koko na cyakiganiro ndo kuvuga ngo ikibazo cya mbere gusa nsa nkwibuka yarabaje ati se na wundi muntu cyo nagitsindagiragaho kuko urumva kuko yaravuga ati jyewe nsanze undi muntu ugiye rwose ubimbwire kare mbimenye na wundi muntu se umuntu ukambaza buri munsi kandi yajya kukiba let's talk na wundi muntu wundi ufite ndamubwira nti ariko ntago namubeshyaga nta none ari mfite ndavuga ni ntawe mfite ariko ibindi byo yambajije byo icyo ngicyo ni uko nyine nakivuga hano nicyo nashobora kuvuga ariko nyine yarambajije byinshi ariko icyo kiri mu byo yambajije gusa nibuka gutya nashobora kuvuga kumariste y'ibyambajije nawe warabyandikaga oya gye rugusa naricaga let's talk okay hanyuma byagenze neza couple yanyu ntago mwigeze mucika intege umwana wa pasteur waramwegukanye urubu cyane byagenze neza ikintu noneho nyuma gye mwarabanye mufite Elwin afite imyaka 2 couple yanyu donc successful kandi amasengesho imana igende yasubiza gahoro gahoro ni cyo kintu gikomeje kuba ku rukundo rwanyu kurenza ibindi byose bigize urukundo rwanyu nisengesho kubira yuko isengesho burya rifatiye ku bintu byose ikindi noneho wenda tutavuze isengesho ni communication tugirana iki kintu twaracyubatse biturutse nk'uko wabivuze tudahuje idini ni ibintu biba bibasaba kwicara mukaganira mukashyira reponse lezi buri wese akazana amarigima ye mukayahuza ubundi mugahitamo ikiri bububakire rero icyo kintu twaragishoboye kuko turaganira ibintu byose ikintu mbona kitagenda turica tukakivuga icyabona kitagenda tukakivuga hanyuma aho niho havamo nyine havamo ikintu kitugirira akamaro tukigenderaho no kurigeza neza iyo umuntu agiye kugera mu rushako byanga bikunda hari expectations ufite kuko ubuganira n'abagize mu rushako bari abasore bagenzi bawe mwakuranye akagira ati bimeze gutya na gutya ntihabura avuga bati urugo ruragoye bakaba baguca intege bakaba bati Samuel nibyo imyaka urayigejeje ariko uretse n'iki ni cyo kintu wabonye ku mugore wawe cyatumye wiyumvamo kurushako ari rwiza bigashimangirana rya sengesho cyo wabonye kuri fani gikomeye bo icyo namubonyeho biri muri biriya nari navuze no gusenga n'iki ariko no kuri ibyo waruvuze kuba wahura n'abantu bakavuga ati gushaka biragoye urugo ruravuna ntago njya mpfa kubyemera ntago njya mpfa kubyemera kuko ni ukuvuga ngo hari igihe urugo ruba rwakunaniye wowe ariko abandi ntago rwabananira ni ukuvuga ngo rero icyo nagiye ndebaho ni ukuvuga ngo madamu wanjye nimba senga madamu wanjye nimba twumvikana
madame wanje nimba tuganira tukagiye ibyo tugeraho ikibi ni ba abantu batwebwe nyine tujya tuvuga ngo jyewe icyo mvuze n'icyo abantu umuntu mu madame arimo muri kumwe ni mukuru ni ukuvuga ngo rero ntabwo bavuga ngo jyewe icyo nemvuze ni iki ngicyo yacara muganire ni ukuvuga ngo byakugendekeye neza je rwose byandendekeye neza ahubwo mushake mushake ee mushake mushake rwose ahubwo ziko fani nanjye giye kunkorera gahunda se bikagenda neza kandi nibyo hanyuma fani nawe abakobwa bagenzi wawe baragubwiraga bati bimeze gutya na gutya cyangwa se abamaze kuba badamu tumugabo araryoha bemeze gutya na gutya ukumva nyine kwa kundi abakobwa bari muri yari yarakwambitse me turi muri fiancée uhora wandika za I can't wait nyinshi ariko ubwo bihura nuko uba wewe expecting urugo umugabo yarakuryoheye kuko za feelings bavuga ziryohera bari mu rushako yego ni gute wabisobanura kununa ikintu nabivugaho nuko urabibona imyaka itatu irashize ntago turagira iyo tujya ariko muri itatu ibintu natekerezaga ko bizaba cyangwa bizananira cyangwa ibyo ntazashobora nisanze ahubwo biroroshye nta gikomeye gusa ikintu ngewe ngenderaho ku giti cyanjye n'ukubasha kugufata umutware wawe cyangwa se umusheri wawe uko bitewe no kubyita nk'inshuti yawe magara iyo umuntu ari inshuti yawe magara umubwira byose musangira byose ibihe byiza ibihe bibi mukabijyanamo neza mukabisohokanamo neza rero hamwe na papeluyeni niko tubigenza periode mbi ziraza tukamenya uko tuzipasamo inziza zaza nabwo tukabimenya kiba rero ibyo byose ni ngebye bituma ndyoherwa n'ahantu mbona ngiye gucika intege biraba hari ahantu njya mbona binidanje ndabona ntabishoboye afite ukuna iyo fani uri kubona agiye yacitse intege love big creations none batari kureba by'imitako nkuko bikwiriye kuba bimeze ko ziba ari tips nyinshi hari abantu baba bashaka kubifata bakabyikorera hari n'abaguhamagara hari n'utundi tuntu fani akora dutandukanye ari gucika intege byanga bikunda nk'umugabo urabimenya umukorera iki gituma akomeza kuba muri iyo mood nziza icyo mukorera nuko mwereka yuko byose bishoboka nkamufasha ahubwo nkamubwira nto yawe yawicika intege ahubwo reka nze nkufashe kuko ni ukuvuga ngo aravunika franchement aravunika kubikora iki ariko ni ukuvuga ngo hari ahantu agera rwose nkabona yuko byanze ariko bikaba ngombwa yuko mubwira nti oya ibi ngibi rero reka nze nkufashe wicika intege ibyo wari ugezeho ni ibihe n'ibi ni hano ngeze ibi byanze ngaho zana fasha ariko wicika intege kandi nanone ikindi nkunda kumubwira nkunda kumubwira nk'abantu basenga nyine ni Imana izi impamvu nimba iki cyanze Imana izi impamvu kibaye none rero wowe tuza ushobora kuba hari ikindi kintu imbere Imana iri kuguteganyiriza nanone rero tuza Imana izi impamvu hanyuma ruga akunda kuvuga ko ngubundi umugore yakwiriye gutetesha umugabo we akamufata neza bikagenda neza urukundo rugakura nka kwa kundi uri romantike nawe akajya gutetesha kongera mutwe nibyo koko fani aragutetesha nange namutetesha huko n'ukuvuga ngo agomba kubikora nange nkabikora icyo kibazo cyatera yo cyane rwose cyane ugashyiraho akadomo arabikora rwose nibyo ngibyo kuko urumva niyo mpamvu ubona duhora tunezerewe tunezerewe hari abantu bari kutureba muri comments bari kuvuga bati nanjye nzagire couple shaka ari abasore bagenzi bawe batinya njyewe ntabwo ndimo batinya ko icyo gihe kigera bagabo ati haracyari igihe ugasanga biratinze ariko bigishoboka ibyo ari byose wowe waranyuzwe bimeze neza kabisa cyane rwose fani nabonye ikiganiro wari uri kuvuga uburyo utwite byari bimeze abantu batwitira ibintu bitandukanye hari abatwitira amafi
harabatwitira amatafari itaka utuntu dutandukanye cyangwa se imyembe cyangwa zira mbuto zikiri mbisi byinshi wowe bavuze ko watwitiye kandi kuba dive urabizi ko kimwe mu bintu bitoroshye ukuntu nyiri batiyumvamo cyane cyangwa badakunda gutegura mu mafunguro ni nka harya muzita nini na matungo tofu ahanini ni ukuvuga ngo kuri icyo bita tempérance kiri mu badive ahanini ntabwo ari kuri bose nubwo abantu bavuga ngo abadive bose ngo ntago barya inyama ngo ntago barya iki oya ntabwo ari bose ni ibyo ngiye nagiye kubaza ni ukuvuga ngo rero kuri we niwe wari ugiye kubaza cyangwa igisubizo nenge kubaza urahita umwunganira fani byarakoroheye byaranyoroye kuko arazirya urazirya uko njye urumva twahuye dukuze buri wese afite uko yasanze nzirya nawe nsanga arazirya gusa na tofu bakunda gukora nayo ndayitegura mu rugo nize kuyikora ko n'ubwa mbere nari nyiriye ariko tofu ni ifunguro ry'abadivantisti risimbura inyama ubwo nize kubikora numvaga ko wenda bishoboka ko hari igihe tutazajya tuzirya ariko kwa kundi nakubwiye ibintu byose ntagashyiraho ngo rika nkunda no kubivuga mu biganiro wanabivuze reba bishyiraho kandi mu by'ukuri abadive ntago babyambara ariko ubwo wumva utari kwangiza umurongo w'idini ntekereza yuko idini atari ryo dusenga ahubwo uwo dusenga waherereye ni gute umusenga ni gute umwiyambaza ni gute umwegera mu isengesho ryawe nicyo njyewe ngenderaho nawe kandi nuko bimeze rero nimba nambaye iherena cyangwa nkambara biju nanjye ntago nabikora mu rusengero mfite ukuntu nambara urabibona style yanjye uko imeze mfite uko ngenda mfite uko manura shinyonka igira uko bigomba ariko kandi twahuye nkuze hari ibyo nanjye nkunda rero ntaga anshyiraho ikintu cyo kuvuga ngo he ngo kuramo jugunya gakeye kuko mbere nk'uko wabivuze ubundi intoki zose nabaga nambayeho impeta kuko ndabikunda cyane ibintu byinshi ariko firame ziye no gukura bizamo hari ibyo ugenda ugabanya hari igihe rero kizagera nkagira wenda nkakata n'imisatsi wenda nkakuramo kuko abantu bose bagira igihe bahindura ibintu rero ntabwo nshyiraho icyo kintu n'izo nyama rero nzitwitiye rwose warakoze pe umugabo agufata neza ati na saa sita z'ijoro yarabyukaga akagutegurira agafi atanga kiyavurema ni ukuri singiye kuvuga ngo mbeshye cyangwa iki noneho muri iriya periyode kibaba we navaga mu bwiza njya mu bundi donc ni ukuvuga ngo mbona inyama nirya nywa ji kuko azi gukora amaji ya naturel nywa ji ndeba ndyama massage everything ariko ubu ngubu ariko se ni gake utwite yarategereje Elwin urumva byari buri munsi buri azinduka kandi ariko aho byari ni nka rimwe muri weekend ntabwo nibukije na gatara kuba kandi Fani ndamushimira cyane ibintu byose akora ni byinshi Fani ntazi bana zidakomanya amahembe byanga bikunda mu rukundo hari steps zigera ntibigende neza kaba wenda ko umushyashya kukurakaza cyangwa ukamurakaza twadukosa duto ntabwo twabura nubwo bidakabije ku buryo wenda byagera kuri rwa rwego rwo kuba mwavuga muti birananiranye rwo turu uyu mubano tuhagarike iyo hagati yawe na Samuel Rugamba ubwumvikane buri kuba bukeya ni gute bugaruka ntago icyo gihe kingana n'iyo kigira tubaho ketse n'ibiza wenda nitugera imbere ariko kugera kuri point ngo oya twebwe ukuntu tubayeho rero uraduha nk'urugero rw'agakosa udukosa wigeze gukora ariko tudakabije agahita abyihanganira uyu nguyu arihanganira utuntu twinshi twanjye kuko urugero nyine hari ukuntu mba nshaka ko ibintu bigenda ako kantu nyine ni akantu umuntu aba yarakuranye ntako karashira kompletoma hari ukuntu
tuba wenda turi ku discussinga ntago njya muri detail cyane nkaba nshaka ko yumva ibyanjye kurusha ibyo ari kumbwira ibyo turabigira kenshi noneho nkashaka kumukonvincinga kwemera ibyanjye rero ukunateye nago twicara ngo ahita mbwira ngo hoya ahugarareka gatuza nanjye ubwo nkaheta mfata nk'imashini nkashyire kuteri munuze nko mu matwi nkareba nka film urumva ariko ntago turatera hejuru ngo ibiki noneho nyuma araza gakeya sinzi uburyo bigenzamo ubundi tukicara tukongera finalement tukarangiza tubigize twemeranyije ako kuvuga ngo turatonganye bakuvuze ngo ngubimbivu ntago bira pe nawe ngo yarahari confirm yourself Ayiwa sami oye natuye dukosa gikunda gukorera fane ariko kubera ko muzi ari umugore wa mufitanye rwa rukundo gumvikane kugaruka vuba we yatubwiye ko nta kintu gishobora gutuma ahubwo kutumvikana gati yanyu bibaho bigenda bite oya nyine nibyo yavugaga ni bya bindi nyine nakubwiye mere ngo let's talk ubwo byatangiye nyine cyetse katakirivuga nyine ko namubwiye ntuje wihangana akantu ka let's talk kihorere basi none wowe se tuganire basi ari ubwo rero urumva iyo abantu barimo hari nk'ikintu batumvikanyeho ni ngombwa turakivuga niyo yaba atari kucyumva neza arakivuga nanjye nkamubwiye uko bimeze iki nabona hari uburyo bitagenda nyine ubwo urareka ugatuza hari igihe cyabyo kiba kigomba kugira kiba kigomba kuvugirwamo kuko hari amakosa dukora ugasanga nimba hari ikintu mutarimo kumvikana amfite biba biri nka deba muba murimo kugira ngo mugire ikintu mugeraho ugasanga murarakaranyije none ukumva yuko nyine mukomeza kurakanya gutyo ugomba gutegereza gatoya ukareba ati bon nimba tukoze ideba ukabona mugenzi wawe ntago ari kubyumva neza bishobora kuvamo n'ikindi kibazo ibyiza nuko wa closing ako kantu none igiye muzana none mwaba stable mwumva muri bo nta kibazo kigihari mbese muri hamwe hari nk'ikintu muri ho giye mwese mwishimye ukaba wakigarura gatoya aho ngo nkubwize ukuri ko nkwizo muhita muyifata ubwo rero nange rero niko nkunda kujya gute kubikora kuko urumva nyine nkuko yabivuze nyine wiga madamu wawe cyangwa mugenzi wawe ukamumenya nyine nuko ngo ukomeze nyine abasha kiba biba ari byiza franchement biba ari byiza ariko nyine hari icyo muba mugomba guhurira mubona kingenzi kuko nimba gikeneye aragikeneye yego nawe ukuri kubibona ugomba kubimubwira nimba biri negatif y'ibyo ashaka urumva uko byagenda kose ntago yabyumva biramubabaza ariko uri kose iyo harengeje umunsi ukareba ahantu ari stable neza aho nibwo mubwira nti rero bimeze bityo nanjye rero kurakaranya nawe ntago ugemba mbyumva kuko ni ukuvuga ngo afite ntago hari nk'icyo tutahuje nicyo navuga aho ngaho kuko ntago namurakarira kuko hari icyo tuba turimo kuganira kigomba gufata umurongo runaka niyo mpamvu kurakaranya byo nabishyira ku ruhande ahubwo ntitwahuje deba twari turimo ikintu twashaka ntitwagihuje ariko fayinali igisubizo turakibona uko byagenda kose kandi nta tutagize ibintu byinshi tugira oya nabyo fani wobona Samuel yavuze ngo urugo rwanyu ngo ni isi ariko ndikubona nijoro mubifite hano kwera umunezero na creation how creativity nyine iri muri ntuze muri love yanyu ari nabyo wise channel yawe abantu badukurikiye none aha nizere ko bagiye gukanda subscribe channel twa ipini nzase muri comment section yitwa love be creations muri comment uri no kwibana buryo bworoshye urahita ubona videos zitandukanye za funny ziri creative n'ubundi zirimo creativity na innovation ku bintu bijyanye n'imitako akora cyane interior design mu buryo buri class ndetse no buryo buri traditionnel donc uburyo bwose ubwoko bwose cyo washaka cyose yakigukorera nabonye nk'intebe mufite hariya ku irembo ziri traditionnel kone ni igiti gisanzwe ari ku buryo kidesigninze ni nka za scripts no baratangaje cyane rero hanyuma mbere y'uko dusoza iki kiganiro buri wese hari icyo yigiye muri urukundo murimo hari uburyo bikomeje kugenda neza niki mwaheshurira nk'ibanga ryakomeje uru rukundo
kangire mu mwanya Fani n'abantu bari muri bafite couple bari kubana mu rushako nabo mwabagiraho inama bakayigira ki cyangwa se nk'urufunguzo rw'ibyishimo by'urugo. Okay, urakoze. Inama ya mbere najya cyane cyane nk'umukobwa uri kutureba witegura kurushinga mbira byose nasengere uwo yifuza. Namara kumubona nimba nanamufite akomeze ntacika intege. Ikindi kiriho bige kuganira, kuganiriza umuntu. Ngiye narabyize kandi byaramfashije ni nabyo ngenderaho. Kubera ko iyo uganiriye n'uwo mugiye kubana cyangwa uwo mubana umenye icyo gutekerezaho nawe nyine ukamenya icyo donke nawe akamenya icyo ufite muri mind yawe. Nutagira ikintu umubwira ntago azabyuka mu gitondo ngo amenye ko yakoze akantu kakakubabaza. Wowe uzakabika mu mutima na wagenda zikwenda nta kibazo ataha sange wa mwukura cyari wa wundi mubi. Rero iyo ni yaba inama ya mbere mwige kuganira. Ikindi ubuwe uriwo, ube uwo uriwo. Uko bavuga uwo uriwe. Voilà, ubu uriwe. Icyo givuze wishaka kwambara isura udafite. Wishaka kuba utariwe. Ngo nimba urugero uri umukobwa uri mu gihe cyo kufiansanya n'umuntu gujye umwiyereka uko utari nimubana ntago uzibagirwa rimwe ko wigeze kwambara indi sura uhita uyisohora n'uyisohora ibyo bizaba intandaro yo gutangira gushwanashwana. Rero ba wowe ube wowe umwiyereka uko uri nimba ari binagu proposa wowe utemera ntubyemere kuko umushaka cyangwa ngo umushimishe ahubwo muhana umwanya wo kuganira no kumvana ibitekerezo by'umuntu icyo kintu nkigenderaho. None cyanyuma nasorizaho nabwira abashatse nago turamara igihe kinini imyaka itatu ntago ari myinshi ntago twakwirata ngo tugeze iyo tujya ariko igihe tumaze ibyo tumaze kwiga ni byinshi nabasangiza nk'uko babwira ko urugo iyo ubishaka rukubera ijuru ritoya iyo bishaka kandi narwo rurakunanira. Mube mwebwe musenga Imana muyituri ibyo mushaka gukora byose ibyo mushaka kugeraho n'ibigoye. Burya ni kigoye gihe Imana ukavuga uti ndabona ngiye binaniye ko ndabikora kenshi ibi birananiye. Nyamara nshobora guhura n'umuntu akagira ngo nta kibazo ufana ajya agira. Oya, nange ibibazo ndabigira ndetse n'ibyishimo ay turabigira ariko byose nyine tukamenya ritme tugenderaho. Ibyo bintu rero nibyubakiyeho kandi biramfasha. Reka dushimire Samuel Rugamba ufite Yesu ndetse na wa Yesu. Mwakoze cyane kuduha ikaze mu rugo rwanyu. Turabashimiye cyane. Cyacu twishimiye cyane kandi ni byiza cyane muri Creations. Nzagaruka nta kiganiro gihari. Nikariwe. Mwakoze cyane, Imana ihe umugisha urugo rwanyu kandi bikomeze kugenda neza. Turabashimiye cyane. Chita Magic.